Kugica munsi cyo kuri uyu wa gatatu nibwo bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Karumo mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo bataye muri yombi umusore wari urimo kubaka makuru abizeza ko ngari umunyamakuru wa BTN TV. Aba baturage nyuma yo kumukemanga bahisemo kumufata bamushyikiriza station ya Ribu ya Gatsata ngo kubera yuko bamusabye ibyangombwa bimuranga harimo nk'ikarita y'akazi cyangwa ikarita ndangamuntu ye ibi byose akabibura. Ubwo twageraga kuri station ya Ribu ya Gatsata uyu musore twasanze ariwe yibereye ndetse nawe mu ijwi ryeruye avuga ko kamera afite cyangwa se igikoresho yifashishaga mu gufata amashusho cyapfuye kidakora. Mu kugenzura neza twasanze iyi kamera cyangwa se iki gikoresho cyifashishwa mu gufata amashusho nta batiri irimo ndetse nacyo ubwacyo cyaramaze kwangirika. Yirinze kugira byinshi atangaza kucyamuteye kujya kubeshya abaturage ko arimo kubatara inkuru ashobora kubakorera ubuvugizi. Aba baturage bavuze ko inshingano zabo zari ukumugeza mu maboko y'urwego rw'ubugenzacyaha kugira ngo rumubaze icyatumye aza kubabeshya ko ari umunyamakuru batanazi icyo agamije ngo naho ubundi nabo ntacyo bashaka gutangaza ngo mu gihe urwego rw'ubugenzacyaha butari bwamenye impamvu nyamukuru yamuteye ibi. Twageze ku biro by'umurenge wa Gatsata kugira ngo tuvugane n'ubuyobozi bw'uyu murenge. Tuhageze dusanga umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge Bwaniyamuremye Francois yagiye mu baturage, bituma tuvugana nawe ku murongo wa telefone ashimangira ibyitabwa muri yombi ry'uyu musore wavugaga ko yitwa Fils. Nibyo, hari umuntu abaturage bafatiye mu mudugudu wa Kimihigo kagari ka Karuruma babwira ko ari umunyamakuru utari inkuru zijyanye na COVID-19, ariko muri make baje gusanga ari umutekamutwe atari umunyamakuru. N'ibikoresho yari afite n'ibintu byo gukangisha ntabwo bikora, byarapfuye, byavuye ku gihe. Rero bamufashe aba baturage kuko iki gihe bari maso bamujyana kuri polisi kugira ngo ize kumukurikirana impamvu yabikoze. Abaturage bo urabona ko bajijukiwe bahita bamenya umunyamakuru nyirizina, cya mbere kuba afite ikarita. Urabona abaturage icyo ni icya mbere kumenya ko afite ikarita imuranga, agomba gushishoza kuko wenda barana bashoboye kubimenya. Habuze rero abatabisobanukirwa, ariko abantu abaturage bagomba kubisobanukirwa ko birasaba rero ko babanza gushishoza bakamenya ko bafite ikarita. Uretse n'ikarita n'umunyamakuru arigaragaza nawe uko wamubonye umuntu wambaye kuriya ufite ibikoresho bidakora. Ni ibintu byinshi ibyo bagomba kubyitwararika kugira ngo hataba haboneka nk'umuntu wo kubatekera umutwe. Ahmed Uwera Pacifique, umuyobozi mukuru wa BTN TV, yagize icyo asaba abaturage anaburira abakomeza kugenda biyitirira ikigo mu nyungu zabo bwite. Inkuru nayimenye ariko ntabwo navuga ngo ni ubwa kangahe, kuko izo kesi zagiye zibaho mu minsi yashize. Hari abitiraga ikigo, hari abitira ko ari abanyamakuru, cyangwa akitira ko bakora muri department ya marketing. Icyo twasaba abanyarwanda ni uko bakwitondera kwiyitirira ibyo badakora, kuko ni icyaha kandi gihanwa n'amategeko. Abaturage ni ukuba maso mu gihe babonye umuntu bakeka cyangwa bakemanga, bakaba babimenyesha inzego zibegereye cyangwa bakaba baduhamagara hano kuri BTN. Nimero zacu zihora kuri screen, abaturage bazizi. Ikindi ni uko navuga ko inzego z'umutekano nizo zikomeze kumukurikirana ubushinjacyaha, kuko twebwe ntago dushobora kumukurikirana, ariko ndumva ubushinjacyaha buri gukora akazi kabwo, bakamushyikiriza bakakora icyo bagomba gukora. Icyo nasaba abaturage ni uko bakwirinda abatekamutwe nk'abano, kandi nsaba n'urubyiruko ko rwashaka ikindi rukaho kugira ngo rukore ibi navuga imirimo idashimishije. Ibi ntabwo ari bwo bwa mbere bigaragaye mu itangazamakuru, aho bamwe mu baturage bafata ibikoresho bisanzwe byifashishwa mu itangazamakuru bakajya gushaka indonke mu baturage babizeza ko ari abanyamakuru, nyamara nta bigo runaka bafite bakorera. Abandi bakirwa bazenguruka mu mahoteli biyita abanyamakuru bashaka ibyabatunga ku bw'indamu zabo, nyamara nta bigo runaka bihari bakorera.
Iki ni ikibazo cyakunze kugarukwaho n'ibigo by'ibitangazamakuru ndetse n'abanyamakuru muri rusange, aho basaba ko imiryango irebera itangazamakuru yakagombye guhagurukira abangiza isura y'itangazamakuru muri ubu buryo. BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valens Papi.